intekerezo y'uwakumwe n'ubwiyunge urubuga rw'ubwisanzure mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge igorora ni ijwi rya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge. Ibihe byiza nshuti muduteze amatwi mu kiganiro igorora, ikiganiro cya komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo gahunda z'ubumwe n'ubwiyunge na Ndi Umunyarwanda zatangiye kwigishwa bihereye mu bana bato cyane bari mu mashuri abanza. Ibi byakozwe kugira ngo umuco w'ubumwe, urukundo n'amahoro no kwimika indangagaciro z'ubunyarwanda uhere mu bana bato bawukurane bategurwamo abanyarwanda beza b'ejo hazaza. Uyu munsi turi mu ishuri ribanza rya St Paul International School riherereye mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo. Iri ni rimwe mu mashuri yashyize imbaraga mu gutoza abana gahunda z'ubumwe n'ubwiyunge na Ndi Umunyarwanda. Turaganira n'abayobozi b'iri shuri batubwira uko batoza abana, tunaganire n'abana turebe intambwe bamaze gutera mu kumva gahunda ya Ndi Umunyarwanda. Njye ubagezaho iki kiganiro ndi René Lambert Muhire, ikaze kuri mwese. Ni ijwi rya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge. Kwigisha gahunda z'ubumwe n'ubwiyunge na Ndi Umunyarwanda ni imwe mu ngamba zigamije gukomeza guteza imbere no kurinda ubumwe bw'abanyarwanda yashyizweho na guverinoma y'u Rwanda binyuze muri komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge. Komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge yateguye imfashanyigisho ndetse n'inyoborabiganiro bigenewe abana biga mu mashuri abanza bigezwa mu bigo by'amashuri abanza byose mu Rwanda kugira ngo abana batangire gutozwa. Komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge kandi yahuguye abayobozi n'abarezi mu mashuri kuri izi gahunda n'uburyo bwo kuzitoza abana. Iki kiganiro kiragaragaza umusaruro umaze kuboneka muri iyi gahunda. Turatangira tuganira na Bwana Hakizimana Sirasi, umuyobozi w'iri shuri rya St Paul International School, atubwira uko iyi gahunda yakiriwe nuko yatangiye kwigishwa mu kigo ayobora. Nk'ishuri rya Kiliziya Gatolika n'ubundi iyi gahunda twayakiriye neza kuko itsindagira n'ubundi ndangagaciro z'umunyarwanda ugomba gukunda igihugu kandi akanagiteza imbere. Ubwo rero kugeza uyu mwanya gahunda twarayitangiye aho tumaze kubonera ubutumwa budusaba ko tugomba gutangira kuyishyira mu mashuri. Abanyeshuri turabaganiriza bijyanye n'ubutumwa bwa buri cyumweru, kandi ikindi muri buri shuri dushyiramo buriya butumwa ku buryo kugeza uyu mwanya abanyeshuri baganirijwe kenshi ku butumwa bwa buri cyumweru, kandi n'abarimu bakabidufashamo ku buryo mbona kugeza uyu munsi duhagaze neza, kuko icyambere kirarangiye, bamaze kuyumva, bamaze kubisobanukirwa, bamaze kubona icyo itumariye nk'abanyeshuri ndetse n'igihugu muri rusange. Buri wa mbere buri cyumweru dutangira rassemblement dusobanura Ndi Umunyarwanda, aho dusobanura buri gihe insanganyamatsiko y'icyo cyumweru tukayisobanura abanyeshuri tujyaniranye n'imyaka yabo, kuko abo muri primaire no muri secondaire biratandukanye. Ibyo iyo birangiye rero abarimu b'isomo ry'Ikinyarwanda bafite mu nshingano ko bandika ku kibaho ahagaragara iyo nsanganyamatsiko, abana bakomeza kuyitekereza mu gihe cy'icyumweru cyose kugira ngo bakomeze kuyigarukaho kandi inabafashe mu myitwarire yabo. Yadufashe nk'urugero iki cyumweru turimo, ko dufite insanganyamatsiko y'ubufatanye n'ubwubahane. Niyo twavuzeho muri kino cyumweru, tubasobanurira uburyo ari ngombwa gufatanya hagati yabo, ari gufatanya n'umwarimu mu byo akora bakabyumva, gufatanya n'ababyeyi babo, kubahana hagati yabo, noneho tukabereka n'icyo bamariye mu mibereho myiza yabo kandi barabyumvise. Ikimwe kirangiye dutegura indi, ariko n'ubundi nk'abarimu buri gihe umwarimu wateguragana n'abanyeshuri abanza kubaza iyo bari bafite mu cyumweru gishize, bumva ko bakibuka, no iyo nshyashya kubakira kuri iyo ngiyo bakaba bakoze icyumweru gikurikiyeho. Mu cyumweru gitaha tuzavuga ku nsanganyamatsiko ivuga kugira icyerekezo kimwe. Hari ibiganiro byaba byaratanzwe na komisiyo biri kuri website yabo, tujya tuvanaho tukabisoma mbere yo kujya kuganira nabo, kuko bisaba ko umuntu aba nararibonye. Hari ibitabo kandi komisiyo yatanze nabyo kugira ngo abantu basobanukirwe neza uko iyi gahunda igomba kubahirizwa. Ndi Umunyarwanda nizo twifashisha cyane. Uretse izo mfashanyigisho zifatika zihari, mbere y'uko iyi gahunda itangira mu mashuri, abayobozi b'amashuri barahamagawe, turahugurwa igihe cy'umunsi umwe, ku buryo n'ubundi nabwo twabonye indi mfashanyigisho ikomeye cyane, kuko twahawe impamba idufasha gukomeza gushimangira neza gahunda ya Ndi Umunyarwanda mu mashuri tuyobora. Icyambere nk'umusaruro mbona ni ukuvuga ngo abanyeshuri bacu buri gihe tubatoza ko bagomba kugira umutima, bagomba kugira ubwenge, bagomba gutekereza neza no gushyira mu gaciro. N'ubundi iyi Ndi Umunyarwanda yaje ishimangira
n'ubundi indangagaciro dusanga mu ishuri rya Kiliziya Gatolika, ku buryo nk'iyo ubasobanuriye ubutumwa bw'icyumweru hari impinduka zibagaragaramo. Yenda dufate nk'urugero ku cyumweru dufite ubutumwa buvuga imibanire myiza, ku buryo abanyeshuri babwira imibanire myiza niki, barabana n'abandi neza gute, hehe, ryari. Ubwo rero umaze kubibabwira usubiramo kenshi hari impinduka zigaragara, ku buryo n'uyu mwanya n'abanyeshuri bacu no mwahura n'ubwo wamubaza gusa kuri ndi umunyarwanda afite byinshi yakubwira, kandi bigaragaza yuko kuba bifite mu mutwe, bifite ku mutima, hari impinduka nziza tubona mu myitwarire yabo. Iyi gahunda yo kwigisha ubumwe n'ubwiyunge na ndi umunyarwanda haherewe ku bato yemerewe kwigishwa abana bose batangiye ishuri, kubera ko hagamijwe gukoreshwa imbaraga nyinshi kugira ngo abana bato ari bo Rwanda rw'ejo bakurane imibanire izira amacakubiri, ahubwo yimika urukundo hagati yabo. Abana twaganiriye muri iri shuri bari mu kigero cy'imyaka 11 kumanura, ariko bamaze kumva neza gahunda ya ndi umunyarwanda nuko bagomba kubana na bagenzi babo neza, bita ku kibahuza kurusha icyazana amakimbirane hagati yabo. Murera Agahozo Sandra. Ndi umunyarwanda buri cyumweru bahindura insanganyamatsiko yacu. Ndi umunyarwanda batubwira ko ari igikorwa bashizeho kugira ngo bakureho amoko yarari mu Rwanda ahambere. Yewe nitwa Kabanda Aime Basile. Iyo turi muri iyo club badufasha kugira ubumenyi, tugafasha bagenzi bacu, yaba adafite big ukayimutiza cyangwa baba batari mu mahoro bafite ibyo bari gupfa ukabafasha bakengera bakayiba. Nitwa Nyamikazo Kayete, nkaba mu mwaka wa 6, afite imyaka 11. Nakoseje cyangwa nakoze ikintu kidashimishije mu bavandimwe wanjye, ndangishije ko ugomba kumusaba imbabazi mukiyunga, kuko umutiyunze byose n'amatsimbirane, kandi amatsimbirane yageza ahantu habi. Nimara kubyiga nzababwira ko kutiyunga n'abandi cyangwa kutababarirana bizageza ku ngeso mbi zigatuma hataza ibyishimo cyangwa batishimirana. Nitwa Gatesi Simbi Lorene, nkaba mfite imyaka 11 kandi nkaba niga mu wa 6. Icyo nigiye muri club y'ubumwe n'ubwiyunge ni ukubana neza nk'abandi, tukumva nyine ko twese turi abavandimwe, nta kibazo cy'amakimbirane turimo. Abatarayiga nzabasobanurira ibyiza byayo, ko bagomba kubana n'abandi nta macakubiri abarimo, kuko ndi umunyarwanda itaraza habaye ibibi mu Rwanda, habaye jenoside. Rero tugomba kubana neza, twumva ko twese turi abavandimwe, tugirana inama, tubabarirana. Wenda ngiye nk'umunyeshuri, mugenzi wanjye yaba adafite ikaramu nkamutiza, yaba yaguye nkamuhanagura, nkamubwira ngo ihangane, cyangwa nkamusindagiza nkamujyana aho yivuriza. Jenoside yabaye kuko abantu bari bafite indorerwamo y'amacakubiri, umwe akamwita umuhutu undi akamwita umututsi. Rero ndi umunyarwanda idufasha twese kwiyumvamo ko turi abanyarwanda, naho wajya mu mahanga ukavuga ngo ngiye ndi umunyarwanda, kandi ibyo ngibyo bikakubera ishema. Nitwa Isimbi Keza Samantha, mfite imyaka 11, nkaba niga mu mwaka wa 6. Nizemo yuko nk'abanyarwanda tugomba kubabarirana. Nimba mugenzi wawe agukeshereje ukamubabarira, niba mugenzi wawe agukoreye ikintu kibi ukamubabarira, kugira ngo mubane neza mu mahoro atari amacakubiri. Ibyo nizemo bizamfasha kubana neza n'abandi, niyo najya n'ahandi hantu abantu bakambona nk'umuntu ubanye neza n'abandi, usaba imbabazi, wiyunga n'abandi. Abatarabyiga nzabigisha ibyiza byayo, mbabwire ndi umunyarwanda, uburyo club y'ubumwe n'ubwiyunge igufasha kwiyunga n'abandi, igufasha kubana neza n'abandi kugira ngo dutere imbere. Umuyobozi w'iri shuri ahamya ko ubumenyi aba bana bafite ku bumwe n'ubwiyunge na ndi umunyarwanda babukesha abarimu babitaho, kandi bakabategurira amasomo ahoraho kuri izi gahunda zombi. Abarezi b'isomo ry'ikinyarwanda nibo twahaye inshingano z'ibanze zo gukurikirana gahunda ndi umunyarwanda mu mashuri yose bajyamo, ku buryo muri buri somo mbere yo gutangira kwigisha agira iminota mike yavuga kuri gahunda ndi umunyarwanda. Ni no kureba yuko bwa butumwa dutanga buri munsi aho bugomba kuba buri buhari, n'abandi baramufasha ko we abifite by'umwihariko. Ikindi navuga ku barezi, n'ubundi n'ibyo biganiro tuvuga bitangwa bihabwa abanyeshuri mu gitondo, ko tubikora buri munsi, nibo babikora bakabaganiriza abanyeshuri, kuko tugira ubutumwa bwa buri cyumweru dutanga ku wa mbere. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu kuva twatangira uyu mwaka twahariye ku munsi wa mbere iminota nka 20 gahunda ya ndi umunyarwanda, kandi babivuga mu Kinyarwanda. Aba bana kandi bajya bagira amatsiko yo kumenya umumaro wa gahunda ya ndi umunyarwanda ku munyarwanda uba mu mahanga, cyane ko benshi mu ntego zabo bumva ko bagomba kwiga bakarenga imbibi z'u Rwanda, bakaba bajya kwiga cyangwa gukora mu mahanga.
aha niho aba bana basobanurirwa ko aho bajya hose ku isi bagomba kugumana indangagaciro y'ubunyarwanda. Ibibazo bimaze kubatubaza ni ukuvuga ngo hari aho twabigishije tubabwira yuko ndi umunyarwanda iguha uburenganzira bwo kwitwa umunyarwanda, kuba umuntu ufite aho avuka habarizwa. Tunabwira yuko hari imyumvire idakwiriye mu banyarwanda uyu munsi yumva ko kujya kuba muri Amerika. Bo bakatubaza se ngo kujya kuba muri Amerika cyangwa ushaka kujya kuba i Burayi ni ikibazo. Tukavuga ati nubwo wajyayo ariko genda nk'umunyarwanda ufite igihugu ku mutima, uhagaze abanyarwanda, ubande neza abo usanze aho ngaho, ku buryo iyi ndangagaciro dufite nk'igihugu igaragara ahantu hose. Abana bato batojwe bagaragaza ko basobanukiwe neza gahunda ya Ndi Umunyarwanda kandi bizera ko kuba ari bo Rwanda rw'ejo nibamara gucengerwa neza na gahunda ya Ndi Umunyarwanda bizatanga umusaruro w'imibanire myiza n'iterambere ku gihugu cyose, ndetse bikaba byashobora no kurenga imbibi z'u Rwanda. Batwigishije ko iyi porogaramu ari porogaramu nziza, bayizanye kugira ngo natwe tubashe kwiyubakamo Ndi Umunyarwanda, buri wese ajya amenya ko icyo cyose akora yitwa umunyarwanda naho yajya hose ko ari umunyarwanda. Ndi Umunyarwanda ni gahunda yatangiye muri 2013, itangizwa kugira ngo abanyarwanda bababarirane, biyumve yuko ari abanyarwanda, ntibibone mu ndorerwamo y'amoko, birinde ikintu cyababuza amahoro yabo, cyatuma batagira amahoro, ahubwo bimakaze ikintu cyatuma batera imbere bakagira n'amahoro. Batubwiye ko abanyarwanda bari mu moko atatu, ayo moko yatumye u Rwanda rutatana, byabyaye jenoside yakorewe abatutsi. Nyuma yo kwirengagiza ayo moko tugomba kubaka ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda, ukaba u Rwanda twifuza. Nitwa Teta Melody Elsie, ngama 5A. Ndi Umunyarwanda ni gahunda yashyizweho na leta kugira ngo abanyarwanda biyumvemo nk'abanyarwanda beke kwiyumvamo amoko. Ni ukugira ngo abantu bagire ubumwe muri bo, bareke kujyana amakimbirane hagati yabo. Twizemo yuko tugomba kujyana imibanire myiza na bagenzi bacu, tukabana neza nta mikimbirane n'imwe iri hagati yacu. Ndumva twese bitewe n'insanganyamatsiko ya buri cyumweru wakurikiza insanganyamatsiko nawe ukagira inama bagenzi bawe n'abatari babizi bakabimenya. Kuri twebwe ku banyeshuri ni gahunda nshyashya yaje muri uyu mwaka, rero idufasha no kugira imibanire myiza hagati yacu na bagenzi bacu. U Rwanda bizarufasha gutera imbere kuko nk'umunyamahanga uje mu Rwanda ashobora kubona yuko dufite ubumwe n'ubwiyunge, nta makimbirane ari hagati y'abanyarwanda, akabikunda akajya kubyigisha abo mu gihugu cye. Abanyarwanda ubwabo ni ishema baba bafite, bituma bagira ishema yo kuba abanyarwanda. Twaberwa Douce Aurore bizafasha abanyarwanda bose kwiyumvamo ko ari abanyarwanda kandi bigateza n'igihugu imbere. Nitwa Ishimwe Monia Bella, nkaba mfite imyaka 10. Bizadufasha kugera ku iterambere risumba iryo turiko, kugira amahoro hose, kugira umutima ukunda ufasha, kuko twavuye habi ntabwo dushaka kwasubira. Hashingiwe ku musaruro ugaragazwa n'aba bana, ubuyobozi bw'iki kigo bushimangira ko igitekerezo cyo kwigisha iyi gahunda ku bana bakiri bato ari ingirakamaro cyane mu kubaka umunyarwanda nyawe w'ejo hazaza. Aba bana turera uyu munsi ni ukuvuga ngo nibo gihugu cyacu cy'ejo. Niba rero dufite gahunda ya Ndi Umunyarwanda yavutse kugira ngo twomore ibikomere by'amateka twe twabaye mu gihe cyacu cyashize, aba bana bagomba kwikuriramo icyo gihe na nyumiza ubuzima bwabo, ntabwo ayo mahirwe bayabura, ahubwo mbona nahashyirwa imbaraga cyane muri bo cyane kurusha abakuru. Abana bo bayumva kurusha abantu bakuru. Niyo umusobanurira ukabihuza n'ubuzima bwo busanzwe, tuvuge ruvuga ku mibanire myiza, ntutwarikamo ya mugenzi wawe, ntugire uhemukira, wirinde amacakubiri, abyumva neza, akanaba n'agaciro bikwiriye kuko abona inyungu zirimo. Ikindi nakongeraho ngira ngo no gushimira komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, yo yatekereje ko n'ubundi hamwe na Mineduc baza mu mashuri bakatugezaho iyi gahunda. Nabashimira, ikindi nkabasaba ko bakomeza kutuba hafi kuko ni gahunda ikomeza, umuntu atavuga ngo arayikoze uyu munsi ngo harahageze, hagira izindi mfashanyigisho ziboneka bakaziduha, hagira andi makuru yandi dukeneye babona baduha nk'abayiba mu munsi ku munsi bakaduha kugira ngo natwe tujyane nabo tuyerekane n'igihe tube tutasigara inyuma. Ikindi nasaba yenda ni amahugurwa kuko gahunda cyangwa Ndi Umunyarwanda irumvikana neza, ariko habeho n'amahugurwa noneho kenshi cyane ku barimu, kuko umwarimu yiga kwigisha akanahugurwa no kuri porogaramu by'umwihariko, nabyo byadufasha cyane ku buryo baza mu mashuri hasi bakanahura n'abarimu nk'uko bahuye n'abayobozi
noneho hakaba amahugurwa byadufasha. Ubuyobozi bw'iri shuri bwizera ko abana babo bamaze kwimika gahunda ya Ndi Umunyarwanda muri bo, ndetse uko bakomeza kwigishwa bazarushaho gukurana uyu muco no kubera urugero bagenzi babo. Bakangurira andi mashuri atarashyira imbaraga muri iyi gahunda gutera iyi ntambwe, kuko uretse kuba bifasha abana binafasha amashuri kugira abana bafite ikinyabupfura, babanye neza, bityo no kubaha ubundi bumenyi bagenerwa bikoroha. Reka mbashimire mwe mwese twabanye muri iki kiganiro, twibutsa abayobozi b'ibigo by'amashuri abanza mu gihugu hose ko bakanguriwe gushyira imbaraga muri iyi gahunda. Inyobora biganiro igenewe amashuri abanza iboneka ku rubuga rwacu rwa internet wa3.nurc.gov.rw. Ku bibazo cyangwa ibitekerezo mwakwifuza kutugezaho, mwaduhamagara ku murongo wacu wa telefone utishyurwa 1888. Mukomeze kugira ibihe byiza. Njye wabagezagaho iki kiganiro ndi René Lambert Muhire. Igorora ni ijwi rya Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge.